One TV. Turabakiriye nk'uko mubimenyereye hano kuri Ox One TV. Uyu ni wa mwanya mwiza w'ibiganiro bitandukanye aho tugenda tuzana abatumirwa batandukanye kugira ngo bagire ibyo batuganiriza. Uyu ni umunsi udasanzwe rero, murabona kuko twahinduye na location, turahandi hantu tugiye kugirira ibiganiro byiza. Turabakiriye abari muri Australia, abari Canada, abari Amerika, abari mu Rwanda, rwose aho muri hose no muri Afrika yose muri rusange turabakiriye. Message zanyu tugenda tuzibona, mutubwira kuko mudushigikiye, muri kumwe natwe, mudukunda, natwe turabakunda. Ngira ngo ni nayo mpamvu tuba twicaye hano, tuba twagiye gushaka andi makuru kugira ngo mukomeze kuryoherwa. Paul yaravuze ngo bamwe yabagize kuba abahanuzi, abandi bagira kuba intumwa, abandi bagira kuba ibyo babaye, abandi kubera kuko atari kuvuga ibintu byose bibaho ahiniraho ngaho, ariko ni nkaho yavuze ngo natwe yaduhaye kuba abanyamakuru ba Ox One TV, aduha kuba intumwa za rubanda muri rusange. Ni umuhungu wanyu rero, intumwa ya Rwanda, Olivier, wicaye hano turi kumwe n'umutumirwa udasanzwe, ngira ngo yabibwira tugatangira ikiganiro cyacu. Urakoze bwana Olivier. Ku mazina nitwa Ezron Rusangwa. Ayo niyo mazina y'ababyeyi banise. Ndi umugabo urengeje imyaka 50. Ndi umugabo ufite umuryango, mfite abana 9 n'abuzukuru 7. Nashatse nkiri mutoya ariko Imana iramfasha mbona abana, none ubu mfite n'abuzukuru. Ndi umukongomani wo mu bwoko bw'abanyamurenge. Navukiye muri Congo ahantu hitwa mu Mikarati. Ariko nza gukurira ahantu bita Irundu. Bahageze kera kiri muto, nagiye kumenya ubwenge ariho dutuye ahantu mu Minembwe Irundu. Ni naho nakuriye, natangiye amashuri abanza muri za 74 nibwo ninjiye mu wa mbere primaire. Ndiga amashuri abanza ndayarangiza, niga amashuri yisumbuye nayo ndayarangiza. Narangije muri 88. 89 nibwo nashatse. Ariko kubera ko nta kazi twabonaga, mpita nja gushaka akazi i Burundi. Mviwacu ndagenda ngira igihe kitari gitoya i Bujumbura, nshaka akazi kaza kuboneka nko muri za 90 mu mezi ya mbere. Ubwo ministeri ya ansenyema intuma ahantu i Burundi, ahantu hitwa Imwaro. Naho niho nabaye. Nahabaye imyaka kuva muri 90 kugeza 93. Aho habayeho intambara biturutse ko umukuru w'igihugu yari yapfuye. Noneho haza kuba ibintu bikomeye, nyine abantu barapfa, bandi barimu benshi. Mbonereho n'umwanya wo kubwira abantu twabanye babuze ababo, mbahe pole. Nubwo iminsi haciye, ariko imiryango, hari imiryango yagiye ibura abantu. Ndaza kubivuga, mvuga ukuntu na twakize, ariko mbanje guha pole abantu twabanye i Burundi, cyane cyane bo mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge.
twafushirije abantu batari bakeye sinzi nimba murabyumva nkuko biri uyu munsi tugiye kuvuga ku bintu byinshi bitandukanye kubera kuko turi kumwe n'inzu y'ibitabo niko nabyita iyo tubonye umusaza rero tuba tugomba kumwumviraho ibintu byinshi baba baraciyemo baba barahuye nabyo kugira ngo wenda natwe bigende bitwigisha abakiri batoya ndetse nabo babanye wenda bagenda babyibuka baragenda babyibuka bibuka amateka ni byiza ko ibintu iyo byabayeho bikomeza kubaho kugira ngo abantu babyumve bibabere umurage sinzi aho twahera ngira ngo watangira ubuzima bwawe ukiri umwana aho mwabaye komeza utubwire amakuru wenda turaza kuza duhuruke na hano igihe mwazi na hana byo bize kutubwira amakuru mwanya ni uwanyu murakoze cyane kuko natangiye mbivuga ko nabaye irundu niho nabaye nkiri mutoya jewe ndo umuntu wavukiye mu muryango w'abantu bari bashaje cyane papa na mama ngira ngo mu buzima busanzwe byenda abantu ntibakunda kubivuga cyane ariko njewe numva ndi proud yo kubivuga kuko ntacyo bintwaye yego papa nasanze menya ko ari papa nkuze ndi mukuru abandi bana twanganaga bara abana buzukuru biwe noneho kuratu nzi ngo ni sogokuru nkamwita sogokuru kuko abandi nabo bamwita sogokuru ariko rero nza kubona hariho akarusho ukuntu yadufataga abuzukuru biwe nanje nkagenda mbona ko ndi kurya abandi amanota yaba twicayemo bazana ibiryo bagahera abandi buzukuru be ku ruhande bakababwira ati nimwicare hariya mufungure ariko njewe nkabona anyicaje iruhande tugasangira ku isahani aha ari kuriraho nza kumenya mu nyuma ko ari papa ariko ntabwo nari mbizi kuko ntiya sinamubonaga iwacu abantu tuvukana n'abantu bakuze cyane banduta imyaka myinshi nagiye kwisanga nsanga ndinje nje nyine mu nzu ubundi tugiye nko kungana na waranduta imyaka itari mikeya ariko iwe yakundaga kwigendera kwa bashiki bacu nabo nasanze baragiye njewe nza kwisanga ndinje nyine na mama nakuze mbana na mama gusa Imana imuhe iruhuko ridashira yaje kwitaba Imana ariko azize uburwayi yarakuze yishwe n'izabukuru ubwo ni urupfu abantu bose bifuza yishwe n'izabukuru yabaye yarakuze cyane aba umukecuru kugezaho yapfuye ni bene twaturwara twikubita ku bakecuru bagahita bagenderaho waba wibuka imyaka yapfuye afite yapfuye muri 2008 afite imyaka ko bavugaga igihe yavukiye icyo gihe bavugaga ko yari afite imyaka ikabakaba mu ijana yes ariko papa we yapfuye nka mbere 94 ndibuka yapfuye ba njewe ndi mu kiraro njewe warusuhuye inka ndi kumwe n'abakuru banje baza kutubwira ko papa yapfuye ndarangenda kuko twari kure cyane twari kure ahantu twasuhuriraga kure narabyutse mu gitondo mfata akakuru tukamata kuko nta bindi biryo twaryaga na mata ngashira mu sakame ndagaheka mfata icumu ryanje n'umuhoro n'inkoni mbyuka hakiri kare nko mu masaa 10 za mu gitondo
ndagenda buracha ndagenda manywa yose burira ko mu masaa 3 cyangwa ashira saa 3 n'igice zo za ninjoro nseruka ahantu bita kwirumba ubwo umuntu yabagakoze nk'ibirometero bingahe ntabwo nshobora kumenya ibirometero ariko ahantu genda wabyutse kare kare mu gitondo bukira abari kure aho ngaho narinjiye kuko ni ibintu n'umuco wabaga iwacu ubu waba ukibasha kugenda gutyo sinabasha kugenda kubera ko menyereye imodoka ntabwo naba nkibasha kugenda gutyo ariko narafunguje ibyo bita gufunguza nashitse ahantu kwirumba ndagenda ahantu mu nzu ndinjira gusa ahantu ntazi ariko ni hari mu banyamurenge ukabuzi gusa ko ari mu banyamurenge nkubita hodi barankingurira kandi ntibabazaga ngo se nguje kugira gute wari umuco bampa intebe ndicara inkono kere biri kuziko ibyo kurya biba birahiye barampereza noneho ndababwira nti ndatabaye ngiye kureba data yashaje ariko nari kurara ariko reka nkomeze ngende navuye ku irumba nko mu masaa 5 z'ijoro iwacu irundu no ku irumba nagenze nk'amasaha nk'atatu kubera ko nari nariye nkomeye ndagenda ngo nsheke nsanga ya bamushinguye byarambabaje imana nawe imuhiri uko ridashira nashitse tuvukana turi abahungu 9 ni jewe muherezi bucura narashitse nsanga bamushinguye ariko bakiraho bose bahita bambwira ati we banza uryame nasanze bari mu manama nyine urumva ikiriyo cararangiye nahashitse nko mu masaa 7 ariko bacicaye ngo habe mu gitondo iyi ngofero ubona nambaye niyo yansigiye iyi ngiyi ubona nambaye izishira nkagura indi ubwo bifite icyo bivuze kugusigira ingofero bifite icyo bivuze cyane ni umurage data yagiye gutanga ego muri abo bahungu 9 arinje bucura yagombaga kuyihereza abari abakuru ariko nanje ntiwombaza impamvu yaravuze ati iyi ngofero ye ni ya Sironi niko yanyitaga barayiterwa barayimba ni nk'ikimenyetso ni umurage nasigiwe ingofero iyi ngofero n'inshingano ze inshingano ze zafashe bakuru banje twari dufite imfura nawe yaramukurikiye Imana imuhiri uko ridashira nawe n'undi wamukurikiye nawe n'undi batatu uko bakurikirana bamaze gukurikira papa ababyeyi ubwo ni ukuvuga ngo iyo ahavuye umuryango urica ugasura ukavuga ngo runaka wa wundi mukuru niwe chef wa famille ni ukuvuga ko iyi ngofero narayisigiwe nubwo atari iyi ariko nasigiwe ingofero iyo nambaye nk'iyingi naguriye hano muri Australia mbona ari yayindi yego murabyumva birumvikana mbona ari yayindi noneho ikiriyo cararangiye abantu baratabanyika barataha byaba bifitanye isano n'akantu bavuga ngo imfura zikunda kuba zambaye ingofero n'inkoni ko nigeze kubyumva bavuga ko ibyari ibintu biranga mu muco w'abantu bakunze wenda kuragira no kuba hafi y'inka ni abantu bakunda kuba bitwaje inkoni n'ingofero biri aho hafi byaba bifitanye isano ubundi mu bisanzwe umuco w'abanyamurenge
wa mugabo ukuze umaze kugira bakwe n'abakazana yarangwaga no kwambara ingofero yambaye ikoti akikwiza neza n'inkoni ibyo ni ibintu iyo wamurabaga hari ukavuga kuti yanu n'umushinga ntahe mugani wa barundi ne ndabyumvise no urabyumvise ndabyumvise kabisa noneho ikiriyo cararangiye nyine abantu baratawanyika baragenda nanje ico gihe nari naje ndi muri vacances ariko nanone twarahunze ga I Burundi tumba ko hari muri 94 twari twaravuye I Burundi twaratashe ndaza kuvuga namakuru yuko nyine narokotse abuko abantu twari kumwe barapfuye ariko nza kurokoka ndataha intambara ari yiraho hantu ni ari intambara imeze ite intambara y'I Burundi I Burundi twarabarimo ndibuka ko twarabarimo ku kigo twigishagaho twari babiri kukindi kigo ha cha sikisare yaho ngaho twari twigishaga hari abandi barimo babiri noneho tugahurira mu nzi imwe turi bane yari nka ghetto cyangwa home niko bazitaga tuka sharing ibintu byose cyo kurya umuntu akaba afite iwe chambre njewe bari baranshinze ibintu bya rasio abacu bose uko kwa bari bane tukagenda dukontribuwa amafaranga akaba ari njewe yabika paha twari dufite umukozi ariko nkamenya icyo turi burye nje wamenyaga ngo izi mboga turazirya icumweru namenyaga ngo tuzorya ikintu ejo n'ejo bundi noneho turatura tukigisha tukataha nimugoroba tugatera inkuru tukareba televiziyo mbese amaradiyo niyo twagiraga cyane haza kugera igihe noneho mu gitondo cya kare umwe muri abo barimo twari turi kumwe yari afite resclage yari nk'amahugurwa hari programme y'igifaransa gishasha bari bazanye mu mashuri bamutora mubaja gukora resclage ahantu imwaro nzuka mu gitondo mbwira umukozi ngo uriya mwarimu ari buzinduke cyane nzuka umutekere kiniki sinumva radio kwa kutumva radio navuye aho ngaho maze kumutunganyiriza agiye kugenda mpitananje nja muri dushe ndoga ndambara mpita ngenda ku kazi ngeze ku kazi nisanga turi babiri n'uwo mwari mundi twabanaga tutase niki cyabaye ko tusa n'abantu baterera nta mwana uhari nitwe twembi babiri abandi bari mu nta n'umwe uhari kuko bari abarundi kwa turavugana tutase niki nawe ntiyumvise radio kumbi radio yabivuze mu gitondo cyage twaza dufuragurika ivuga ko umukuru w'igihugu yafashwe tibariho banavuga ko yapfuye bazavuga ngo yafashwe yafashwe n'abagizi ba nabi ntumbaze abari bamufasha bari bo noneho mukanya tubona abantu nka babiri babagabo baducaho ngo se mwe ntimwamenye ibyabaye tese ni biki ati umukuru w'igihugu yafashwe ati kandi birashoboka ko yapfuye twamya tunyura aho ngaho turamanuka no ku nzu
umukuru w'igihugu wari uyoboye icyo gihe ninde yitwaga Ndadaye kandi aho ngaho twigishaga hari iwabo muri komine yabo twabaga Inyabihanga Inyabihanga niho twigishaga tuza kugera mu rugo kuko twari tubana na famiye z'abanyarwanda ndetse nibo twari ducumbikiye mu nzu zabo nje ndavuga ngo reka nirukanke ngere hariya ku mugabo yitwaga Katarayiha ngo mpagere mpurirana nuko abantu bahaba batema abantu nahise ngaruka niruka nza kubwira abacu wa wundi wagiye mu gitondo nawe yagiye tetuza irengero bakabati maze babaziza ko umukuru w'igihugu aribo bamufashe batangiye kwica gusa ngira ngo ntibaza bareba n'uwari we kwari kwica gusa ha hantu nageze ko kwa Katarayiha mpurirana n'abahungu b'abasore kuko icyo gihe nari umusore w'imyaka nka 23 nakinaga umupira kandi nari mwarimu ariko ngakinira ekipe ya komine ku cumweru gikurikira uwo munsi wari uwa gatatu twari twakinye n'indi komine yitwa Rutegama nsindi gitego abo ngabo bahungu nibo nakinaga seti abo bahungu barambonaga nkino bati mwigisha genda winjire mu nzu yawe ibintu byakomeye nidusura kukubona hanze ntumenye byakubayeho naragiye nsanga mugenzi wanje twinjira mu nzu twagezemo ukwezi kose tudasoka n'icumweru kimwe abantu barapfa hirya no hino umukozi twari dufite yaradutekeraga akatuzanira ibiryo kugezaho njewe nabwiye bagenzi banje birashoboka none ko twapfuye none nuko abantu bazapfa ukwezi kose turi mu nzu tudasohoka hanze ariko abarundi bakaza bakatugeraho bakatubwira ngo ikizatubaho tuzababwire ngo baraho hanze bari ku marondo twabaye muri iyo nzu dusenga Imana twabanaga n'abagabo bazi gusenga kabisa nabonye aho Imana ivuga kavuga ngo nzabarinda ntacyo muzaba kugeza aho abantu biwacu batashe barataha barashika baravuga papa yari agihari icyo gihe yari atarapfa baravuga ati izo niwe nta sinzi nimba zataha kubera ko nabaga ni wabo nyine wa perezida wari wapfuye wagiye mu rugo mbese hari hafi muri iyo area nuko barahebuza aho mbona nakorewe ikiriyo oya nukuri barakubika barambika nagiye nsanga kuri liste ndiho y'abantu y'abarimu bapfiriye Burundi nje nyine nkabona izina ryanje riri iwacu irundu ikiriyo kiraba kirarangira iyo mushiki wanje na mukuru wanje nkurikira babaga ahantu muri byura nabo bamenya amakuru nabo bakora ikindi nabo kirarangira ndi umuntu wakorewe ikiriyo ni ukuvuga ngo nupfa ntibazagire bakora ikindi kuko cyararangiye oya ni umuntu wakorewe ikiriyo ni umuntu wakorewe ikiriyo abantu ntibazivune cyararangiye hanyuma rero ukwezi n'icumweru kimwe birangiye turasohoka
hari agahenge duca ahantu hitwa igitega dufata udufaranga ubwo abantu bari basigaye bagenda dufata amafaranga turamanuka ni Bujumbura nti twaraye Bujumbura twaraye Buvira Ibuvira niho nageze nsanga ati ubu ngubu wewe nti wari marehemu ntabakwakiri nibo bahise bakubwira ati se uvuye ko twakikiriro cyane ati wewe kuko I Burundi habaga umukuru wanje nanone tuvukana yabanagaye n'umwana wiwe barataha barashika bagira icumi bagira ukwezi kose nibo bahebuzaga abantu bakababwira ati uriya we fini termine nta bintu byiwe bikibaho kubona ishitse imuhira babwiye papa baramubwira ati araje turamubonye amanuka hariya hari agasozi namanutse ati niwe tu uko agenda niwe ahita aja muri koma kuko narashitse mbere y'uko nja ni wanjye nabanje kuja kwa data nsanga nta pe ati nimumureke mureke no kumukoraho ndabanza ndamureka ndagenda ntibari bakivuga n'izina ryanje oya hari igihe badehaga umuntu ntibanavuge n'izina nuko ganshitse abantu barishima twari hariho n'undi muhungu wa mukuru wanje nawe yari yarokotse mukuru wacu ukurikira uwa mbere adukorera fete twese tugendayo yabaga kuri Nyabibuye badukorera fete barishima nyine ko twarokotse kandi byari byo uko niko twakize ariko hafu y'abantu benshi benshi nari nzi abarimu benshi nubwo icyo gihe harimo abandi bantu bigishagaho babarimo abanyamurenge bahaguye bariho benshi nari nzi twahuriraga Bujumbura noneho tukagenda tuja nyine ruguru ku misozi niho twigishaga benshi ariko barapfuye benshi barapfuye abunzi bitwa ba Mukiza yari n'uwi wacu Irundu yapfuye icyo gihe hapfuye abantu benshi nzi igihe kirahise imyaka irenga 30 sinibuka ariko uwo nguwo uwo niwe twabanaga Irundu hari n'undi muhungu witwaga Mazuru nawe yarapfuye icyo gihe hari n'undi witwaga Bizimungu nawe yarapfuye nari muzi abantu ni benshi n'abantu twari duturanye muri karitsiye bapfuye icyo gihe hari ababikira twari duturanye barapfuye kuva yose irafirashira umva nyine hari intambara ikomeye yatwaye abantu batari bakeye turashima Imana yuko tukiriho kabisa turashima Imana rwose ko mukiriho urumva ko icyo gihe nari mfite umwana umwe gusa none wumvise abo mfite yari gahunda y'Imana no kuba ubu ngubu muri hano umeze gutya duhuriye hano mbibutsa kuko Ox One dukore hano muri Australia twihute gatoya hanyuma mumaze imyaka ingahe hano muri Australia ndi mu bantu bashitse hano mbere b'abanyamurenge naje nko mu gice cya mbere gikurikira cya mbere nibyo kuko hari abantu baje mbere yacu batari benshi ariko naje mbakurikira umaze nk'imyaka ingahe uyu mwaka dutangiye ni uwa 13 nkayanjye umaze igihe tugize igihe turahasaziye hanyuma mu myaka 13 ntekereza kuko mamaze kubona ibintu byinshi kuva
umunsi muhagera urumva mwahageze muri bake bo muvugana atari benshi ubuzima bwarumeze gute icyo gihe kujya guhaha kuhura nabandi bantu kujya gusenga kugira ngo musaba akazi imibereho yari imeze gute mwatunyuramo munsha bake urakoze cyane kuri ico kibazo dushitsi nahangaha abantu baje nyuma muze mushima Imana kuko mwaje musanga abantu babanyamurenge barahanga ariko twebwe twaje mbere twikoreye ibintu ku mitwe tuvuye guhaha ukajya mu iduka ukagenda mu iduka ntitwari tuzi ko haba n'amataxi ukagura amasashe ukagenda uyatwaye gutya haba naziriya troli kuyisunika ce n'est pas moindre urayisunika ikakwararana uko umuntu utabizi rero ntiyabikora twaracungaga tugafata amaduka mwahagamo naya n'undi dusanzwe tuhaga aya ngaya aya ngaya ya za course Woolworth na za Big W ariya yose twayasanzeho guse ikintu tutari dufite ntitwari dufite abantu batumenyereza bafite amamodoka ntawo wabwiraga kandi abazungu nta muzungu byenda waguhereza na lift yego twa ibibazo twarabigize tugishika kugezaho abana bamenye imodoka tutangira kugura amamodoka noneho natwe bakuze tubonaga kuziga ariko abana nibo bagize ibakwe biga mbere ariko se icyo gihe mukabona abazungu barabishimiye byari bimeze bite abantu twabonaga baba bibereye mu bipango byabo ariko nka bene uyu mwegeranye ubona gusuhuza kwishimiye akwishimiye akakubaza niyo mwavuye ukamubwira mu cyongereza kibeni kingi kigitangira ko twari tuvuye muri Kenya kuramukanya no kuvuga bene kimwe umuntu yaragerageza muri Kenya ubwo rero habaye igishyingana gute muri Kenya njewe ntabwo nahatinze muri Kenya nabaye umwaka umwe Kasarani ahantu bita Kasarani ubwo processise niyo yose n'umwaka umwe iyindi myaka ibiri kuko nahabaye imyaka itatu iyindi myaka ibiri nayibaye muri Gor ya UN yantwayemo ariko bankorera processise zanje zari zaratangiye kugeza zirangiye narimba muri Gor mbona banzana muri Australia n'umuryango rwose ndumva bitari byoroshye ku bantu mwaje mbere bijyanye n'imirimo rero icyo gihe ibijyanye n'imirimo ndibuka akazi ka mbere nakoze kari gakomeye uretse ko njewe mu bisanzwe ntabwo nireze narakoraga narakoze ni wacirundu narakoze ndibuka hari ahantu hari akazi kamwe twakoze twacukuye inzahabu ubu nzamvuga ngo wasubira kuzizana hano kwico gihe bavugaga ko ari imirimo ngo nicaha oya icyo gihe baravuga ngo na ngo ni yaba abanyamurenge babonaga umuntu ucukwiza aho bakavuga ngo ni by'abashi twarazicukuye irundu twebwe abasore b'irundu bose presque bose barazicukuye nanje narindimo kugezaho umuzungu yaraje w'umumisiyoneri arangiza urwererane munsi yaho bari bashikiye ate se biriya ni ibiki ati n'abasore bari gucukura inzahabu ati harimo abakristu banyu ubwo yari kuvugisha abapasiteri bati barimo harimo n'abaririmbyi icyo gihe twararirimbaga za korari twari tukiri bato ariko dufite imbaraga zo gucukura inzahabu ate se baza batanga
icacumi kuri ziryanza habo bacokora aba pastor atahe ati bozizana abantu benshi barazipinga ko gucukura inzahabu n'icaha bari bazi ngo n'icaha ariko uwo munsi yaratuvuganiye bahise bazeza uwo munsi zihinduka bahise beza baravuga bati aba bantu baze bazanye bya 10 mu byakire ntacaha kirimo hano uwo guhereza akazi ka mining kurumva ko utokira bose ubonye ako kazi uburu umukire umeze neza cyane n'amafaranga menshi cyane twakoze akazi katoroshe iri imuhira byamfashije no gukora akazi hano njenza nkora akazi iyo nkoza akazi sinza nsaba akazi iminsi ibiri ako kambere rero usanga kagoye narabagaga kubaga ihe nka turashize noneho twabaza inka factory twakoragamo ya yicaga inka igihumbi na 500 ku munsi ku munsi buri munsi waremwe n'Imana kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu igihumbi na 500 igihumbi na 500 niga gucyaza ntabwo zoroshe kandi ntaho wari warabaze ntaho nari narabaze nageza mbona turya inyama ariko nsimenye uko banabaze n'inka ariko hano nahamenyeye kubaga muri factory ndakora noneho nza kuhava umara igihe kingana gutubaga nagize nk'umwaka urenga ndahava nanone nja mu yindi factory nanone ibaga ihene ibaga intama ibaga inka niyo namaze mu gihe kitari gito nyuma yaho ndasubira nja muri factory nanone inkuru y'irya ya mbere nabayemo iyo yabagaga inka ibihumbi bibiri urumva rero ko mfite experience muri izo factory zibaga inka ntabwo akazi bene akangaka koroheje nk'ako nkora ubungubu nkora muri city council ntabwo akazi nkora kanganya uburemere nako kazi kandi nakoraga murabaga turabaga turabaga numva bitari byo abagabo hano sinzi nageza mbona abasore bansanga aho hantu bagahunga haje kure sister umwana umwe niwe twamaranye imyaka 3 n'igice ariko abandi wahamaraga iminsi myinshi n'icumweru cyangwa bibiri abagahita bahunga ni ukuvuga ko akazi kaba gakomeye niyo mpamvu rero mbwira abantu batwumva nimuzoza musaba amafaranga babwire kuri kamera bavandimwe nimuzoza mudusaba amafaranga muze mumenya ko tuyakura mu ngufu umuntu nazoza guha amafaranga yabonye uzuyakirana ineza urukundo aya guhaye uyafata ureke kuyagaya kuko ava mu mbaraga mu maraso harabo koko nyine ngo bohereza amafaranga ngo agahita avuga ngo buse ngo ayangaya ngo buse ngiyo wuzuza ngo ijana ngo ryo muri Amerika basigaye bashaka kuyahindurira nko muri Amerika nyine bakatubwira ngo tuze tuyavunja wamwohereza idolari ijana ya hano hagati ngo ariko se ngo ntabwo kutujuje ngo ntabwo yuzuye ukibaza wewe wayamuhaye ari idolari ijana ariko iyo ngo arashaka ngo ryuzure ribe iryo muri Amerika ayo ni amakosa baze bakira ayo tubahaye kuko ahavuye haba hakomeye urumva rero ni jasho abantu babimenye ko rwose amafaranga murayakorera kuko abantu bakabyumva ngo murayafite ariko nayo bamenye ko ava ahantu hakomeye cyane abantu ava mu mbaraga hari abantu batinya kuja kubaga izo nka agahitamwo no kwicara kandi arico caba abenshi arico cabazanye ngo baze gukorera ingo zabo harimo abantu bahitamo kwicara kareka gukora no ndatangaye
aha ntidufite abantu birwa bicaye badakora bakiri bato bemerewe gukora uzakorere sanse manone urebe barahari no kubitekerezaho tukabireba barahari abantu badakora we birirwa mu rugo batarwaye badafite ibibazo ariko ntekereza ko nacyo cyaba ari kibazo ni kibazo ko naba batuzanye hano muri ibi bihugu iyo babona wirirwa wicaye utegereje ko baguhereza iposho posho gani ya amafaranga ayanga bahere ya leta sinzi ko bagufata utarwaye ni kibazo ni kibazo gikomeye ni kibazo n'abazungu nyine ntago babyumva neza ndumva mwara kwarakubitse nahuye n'ibintu bitoroshe nuko ngo iyo mubona twebwe rero twaje ibintu byaragiye mwe mwaje musanga tuzi amamodoka tukana yabigisha mugahita mubimenya ubwo ngubwo ni ibintu byoroshe cyane baza mukabona nyuma y'ukweza ubuzima modoka nawe ubuzima burakuze ariko ubundi twebwe twarahahaga tugashya ku mitwe tukagenda kandi ahantu atari hafi icyo gihe se mwasengeraga he twasengeraga twebwe twasengeye mu nsengero z'abakongomani bene wacu twazanye kugeza n'ubu jewe nirwo rusengero rwanje n'ahandi gusa noja nugenda nko kuvumba ariko urusengero n'urwo n'Imana saro no gutaramira ikitaramira ariko aho mbarizwa naho ngaho none subwo ko numva mubaze ikibazo kimwe umwuka w'Imana namusa gufasha kagutegeka gushinga itorero byagenda bite ndumva izo nshingano nta ziranzamo kuko nurwo ruhari ndi mubazishinze twara kuva muri 2014 nibwo iryo torero riritumba munsi umwe nzakujyanayo nejo mu gitondo nzajyayo dufite abashitsi rero nurwo ngurwo nta rundi aho nsengera ndahasengera nk'umushitsi nkanahamenyera yewe hari ahantu hano nsengera ariko ndi umushitsi waho buri gihe ariko izina ryanje Apostolic Ministry iri tumba Ozian Church naho no aya yandi rero yagiye avuka mu mubireba hari amatorero menshi hano ntiwayaba ko hakivuka ndi nubwo ejo mu gitondo haraba akiri mu kabisho akibitse arindiriye nayo gufungura ingoma baratangira none muri teguye gusapotinga habe nawe ejo mu gitondo nukubita ingoma tuzagusapotinga ariko se mubona nkamwe basaza ko nyiza Imana nkakubona sibwo simwe mu byico muvuze ngo murakomeza mu supporting abavutse bose noneho hari ijambo bakunze kuvuga ngo nukwagura ngo nukwagura akagura kandi akinze hariya urumva asize akinze ririya akaja gukubita ingoma hariya ngo nukwagura kwagura gute wabanje ukazamura rya rindi wari urimo ukagira naho urigeza muri make ntabwo ari byiza kugenda mu yaba hano Brisbane yaba twari dufite nk'amatorero byibura nk'abiri yakabaye arimo abantu benshi ibikorwa bya rusangi ntibyavunana niba ari kubaka ntibyavunana ariko se ko mba numva abantu benshi ari nk'acyo cyifuzo bafite wumva nyine bavuga ngo nibura ngo twagakwiye kuba dufite amatorero nk'abiri ngo nibura ngo twagakwiye kuba dufite nk'itorero rimwe ubona ko numva abantu benshi mu bitekerezo byo bafite ariko se habura iki kugira ngo bikorwe abantu buriya buri muntu wese aba ashaka kugira ngo azamuke
nta muntu ushaka ko yaba munsi yundi abantu bashaka ko baba munsi yabandi ni bake ariko buri muntu wese abashaka kugira ngo agaragare yitwe runaka niyo mpamvu uzobona apfa no kuva mu itorero nta kintu cabaye ntanagakomye akamaje gushinga irindi hariya ngo yaguye none se buri muntu ntiyagaragara cyangwa ngo abe hejuru ariko atari mu byitorero hari ibintu byinshi umuntu yakora bigatuma nyine ugaragara bigatuma ibintu bya bitera imbere twese tukeneye kuba hejuru mwiyobokamana ibyo nk'ibyo nico kibazo dufite nico kibazo dufite kandi ni kibazo pe rwose muzehe wakoze kutwitaba namwe ibintu byinshi bitandukanye uri inzu y'ibitabo niko navuga uracyanafite na byinshi byo kutubwira nitwongera kubiyambaza ngira ngo wenda muzatwitaba murakoze cyane hasigaye abadukurikiye kuri Oxone TV ni intumwa ya rubanda mwari kumwe nayo inyuma ya kamera hahagaze uhagaze turi kumwe ciao turabakunda cyane.